Icyo dahuriza ko nicyo uvuze bwa kabiri n'asore ekipe ikomeye nka Rayon Sport oya ikosore n'asore ekipe y'i Kigali icyo nakiye nuko nakiri ibintu positive kubera ko nabonye ko bakibanje ari abantu batareka ngo ekipe ibatsinde bashobora kugurwa n'iminota 90 bagatsinda mugihe neza kubona inota arimo ryo hanze ni byiza ko dufite n'ibyemero bitatu byo kwitegura naza ko amakosa twabonye tuzayakosora kugira ngo imaze zikurikira dutsinde ekipe twatwa numva ko iyi match yakinywe tactiquement n'abatoza mugabo hari ahantu ushobora gushyira ugasanga wasumbije ubwenge mugenzi wawe tuba twari twafashe option ko tubarekera umupira mugabo turonse umupira tukawubyaza umusaruro batsinze igitego kimwe cyo umupira w'umutekano n'ikindi cyo muri jeu natwe twagize uko nyine umupira w'umutekano n'umupira wo muri jeu nubwo ariko twari twapreparaye ekipe tuvuga ati Rayon Sports ishobora gutsinda kubera ko bamuvuga byinshi ngo hari abakinnyi bagiye bagarutse mugabo nibaza ko mu kibuga hari abakinnyi 11 hanyuma ikavana spirit babahaye kubona ko bashobora kugwana gushaka umunota wa nyuma kandi bashobora kubona intsinzi cyo twenda abakinnyi banjye twagenga tuvuga turi confiant twe nta pressure twari dufite Rayon yari ifite pressure imaze kuganya umukino umwe ngai Kigali yarondera amanota kugira ngo igire amanota ane match kuri kenya match ya APR ngomba twe nta pressure twari dufite tuvuga ati twe dukine dutuze cyo tubona ko abakinnyi banjye bari banatuje ihabaye ibitego mugabo kubona ari bisanzwe bashobora kugomba nicyo gituma mbona ko twagerageje gukora ibyo ngiye ngo dutsinde ku ekipe yawe mu bwiza bwayo ugerageje kudufasha noneho reka umpe nk'akantu umuntu yafata nk'icyo bita hint ni adversaire ni ibihe wabonye nyine afite nk'amadefo cyangwa nk'amadeshe mu mikino ye donc mwa profise wasomye muri match urazi ko rero twakinye match ya friendly match idutsinda bitatu kuri kimwe mugabo turaza abakinnyi bayo tuba tuzi ko Rayon Sports ikomeye ku mpande igakomeye no hagati twagerageje gufunga ku mpande nibaza ko atamu fullback n'umwe yagize centre cyangwa umwiri hama dufunga hagati ibitego twatse ni ibitego ko ibyo bita contre courant umushaho kugira ikosa bakagutsinda mugabo nta gitego bavuze ngo bateguye baragitsinda nubwo ko habaye amakosa rero twateguye match turavye Rayon Sports n'abakinnyi ifite mugabo uvuga ko uko nk'aba back banje n'aba wing banje bakinnyi bakinnyi batumye 100% kubera ko nta mu back wa Rayon Sports yagize centre cyangwa mu wing yagize centre kubona urabona ko n'abajya hari ikintu twari twabonye ko aba wing ba Rayon Sports binjira hagati bakareka imyanya ku ruhande babonye ko aba back banje binjira nabo hagati bagafunga hagati kandi ntibabe benshi bagafunga imyanya rero tactic manuva ko abakinnyi banje 80% bakoze ibintu n'abatumye hanyuma umutoza ngira ngo niba umuntu agiye no kurana n'umwaka w'imikino ushize watangiye neza ariko mu minsi ya nyuma bisa nk'aho bigenda byanga uyu munsi noneho ufite icyizere cy'iko cyangwa se n'irihe somo wakuyemo ku buryo noneho ritime utangiranye shampiyona nayo ushobora kuzarangiza muntu nibaza ko umwaka ushize kubanza twatangiye preparation hakiri kare twaratebye gato uyu mugabo nibaza ko bijya byabaye mu mwaka ushize bitazongera twara icyo buta washobora gukora ikosa ukarikosora ubwo nibaza ko ingufu dutangiranye nizo tuzakomeza kubera ko jemi isanzwe nkunda kuri effectif mfite abakinnyi 23 abanyezamu batatu n'abakinnyi 20 nkuko mpereza chance abana bose bagakina wabonye ko nkujya mu back gauche nashyizemo n'umwana muto twazamuye muri junior y'amagaju abantu babonye nkuye mwonya akageza bwa ati mugabo umuntu wose nuko mu mwanya kugira ngo bose bakine biyumvemo ko bari group rero nibaza ko biya byashyize byabaye umwaka ushize bitazongera je nibaza ko bantumye kuba myanya myiza igikombe sinobesha ngo igikombe mugabo igikombe cy'amahoro tuzagihatanira kwinjiza seti ndetse n'amapoli ugakuramo Destin Maranda ntekereza ko yarishuwa mwabanje gutekerezaho kuko yabaye satisfait nibaza ko Maranda yari kuri point mugabo ajya muhungu yitwa Serafa ni umumama n'umwataka du point mata kandi wabonye ko igihe yagiye kuri point yagoye cyane abadefensi bo muri Rayon Sports yari ishuwa yanjye kugira ngo bose bakine bari kumwe mugabo nabonye ko hanse moma Maranda yamanutse regime yamanutse hanyuma amapoli nkabanze ko afite vitesse nkabona ko yashobora kumusiga mu murenga wenda kijya gitego yatsinze ko yamusize nicyo gituma namushyize kugira ngo aze agifite imbaraga ashobora no kumusiga kandi yatsinze n'igitego komantere ntoya kuri mu muzamu tuwagi mukiza Clement mufite n'undi muto muzamu w'umunyamahanga muramanaginga gute mu gihe Rwanda Premier League cyangwa na Ferwafa baba batongera abanyamahanga mbo nibaza ko cyane ukivuga ko ikintu kubera ko twarakinye match ya Bugesera kuwa kane wenda ishize ntibishoboka ko ubukina match kuwa kane kwa gatatu mu ijoro bakugura ngo bakinyuze abakinisha byaraduperturbye muri squad yacu kubera ko twari twarikisa abakinnyi b'abanyamahanga
n'abanyarwanda bakeya baza kongereza effectif mugabo bakaba basumbye gatoya équipe mugabo twaje dusanga duteza gukoresha abana bato b'abanyarwanda bari muri équipe hamwe na ye squad numva ari ujya mu nyezamu wanje w'umunyamahanga n'umunyezamu mwiza mugana Clément nubwo niko atabona umwanya muri mukuru naramukurikiye ko twakuri imitozo kibuga kimwe n'umunyezamu mwiza kandi prestation nziza nibaza ko bazaza barakurana no nyashaka umunyezamu atanga challenge kuri umunyamahanga ari hari abone ko atari we numero 1 donc match bya kinye gende novuga ko ni big up kuri agiye match nziza uri umunyamahanga nawe yaje nazi kumunyeza mwiza mugabo ifu kwa gira challenge abone ko hari umuntu ari hari ashaka mu challenge wacu nkezera ngo technicien wenda umwe mu bantu banaza umupira mwiza nka kuba Rayon Sports dafite umwataka pick numero 9 donc yakinye phone fa bakinye bayo baza tubona nk'ibintu nyine bishaka kuzana igora no muhindi mikino iri imbere donc kugira ngo Merci.